kumwana wacu dukunda Yohani Bosco Ntagungira wo mu bapadiri ba Arikidiyosezi ya Kigali aho kandi kugera ubu wari padiri mukuru wa Paruwasi Regina Pacis Yitanga watorewe kumwepiskopi wa Butare indamutso n'umugisha. Uwo muryango wa Regina Pacis ugizwe n'ingo zose arizo Kiliziya nto witaweho ubudatuza ku buryo buhebuje na Kiliziya umubyeyi ariyo igira urubyaro rutagatifu rw'abana. Mu by'ukuri itoza abato ihindura umutima wabo ngo yegukire isengesho inatunganya uburere bwo kwemera kuri buri mwana kugira ngo bose bubahe Yezu na Bikira Mariya. Mbega ngo haragaragara ubugwaneza bwinshi muri icyo gikorwa. Amodisi Letizia ibyishimo by'urukundo mu nomero 86 87 na 287. Nuko rero natwe tubizi neza nk'abakurikirana imbaraga z'ubuzima buhoraho bwa Kiliziya mu nshingano zitoroshye z'umurimo wacu wa gishumba dushinzwe dushyizemo n'ibice bikomeye ngo twerekeze umutima wacu kuri kominote ya Butare, kominote ikeneye umushumba nyuma yo kwegura ku mirimo mitagatifu kumwepiskopi wayo uheruka umuvandimwe wacu Nyiricyubahiro Filipo Rukamba itegereje umushumba wayo akaba n'umuyobozi w'ubuzima bwa diyosezi. None rero wowe mwana wacu dukunda turagutekereza wowe ugaragaza rwose impano zerekeye ubumuntu n'ubusaseridoti ndetse n'ubuhanga mu gucunga umutungo kandi uteza imbere mu bushishozi urukundo rw'abayoboke. Nuko rero umwanzuro w'ibiro bishinzwe kwamamaza inkuru nziza umaze kwakirwa ku bubasha bwacu bwa gishumba tukugize umwepiskopi wa Butare wawe n'umurenganzira ngombwa wawe n'umurenganzira ngombwa n'inshingano zikwiye zijyana n'uwo murimo. Ku byerekeye guhabwa ubwepiskopi tuguhaye rwose uburenganzira kugira ngo hanze ya Roma uzabuhabwe n'umwepiskopi gatolika uzaba wihitiyemo hakurikizwa amabwiriza ya liturujiya kandi mbere yaho wabanje guhamya ukwemera no gukora indahiro y'ubudahemuka kuri twebwe no kubaza dusimbura hakurikijwe ingingo z'itegeko rya Kiliziya. Turifuza ko umenyesha neza abapadiri n'imbaga y'abakristu ba diyosezi yawe iby'iri teka ryacu kandi by'umwihariko mwana wacu dukunda turagushishikariza dukomeje ngo umuhire Bikira Mariya nteko y'ubuhanga na mutagatifu Yosefu umugabo we baguhakirwa ube rwose umukristu. Reba mutagatifu Agostini inyigisho ya 340 igika cya mbere. Wa wundi mu kugaragaza urumuri nyarwo rumwe rumurikira umuntu wese reba Yohani umutwe wa mbere umurongo wa 9 wifuza iteka gutungira abandi agatoki ububengerane bugomba kuhaba buva kuri Kristo rumuri. Bikorewe i Roma Iraterano ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 8 mwaka 2024 wa 12 ndi Papa Francisco. Dushimi Imana amashimi mbundi ya